Bwana Edi uratwumva neza ku murongo wa telefone? Yego, ndakumva neza cyane bwana umunyamakuru. Niba ndi bugusoze ngo waramutse neza, niba ndi kubaze wiriwe, ariko se waramutse neza Bwana Edi? Naramutse neza rwose, ndakomeye. Ni ibintu bigenda bihindagurika ibihe, ariko mu by'ukuri ndakomeye. Nyuma y'uko intare za Sarambwe zimaze gufata Minova yahuzaga Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo, hari byinshi bikomeje kugenda bivugwa ndetse hari amakuru menshi akomeje kugenda asirikira mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Nakomeje kugenda nkurikira, harimo amakuru y'uko umutwa M23 wahise ufunga icyambu cya Nzuro cyahuzaga umujyi wa Goma ndetse n'uduce twa Minova, Bweramana na Kirotse. Urumva ko rwose izi ibuse bitwabyita ko ari ingaruka zo gufata iyi Minova? Yego bwana umunyamakuru, nibyo koko. Ukurikije byagiye biranga ibihe byatambutse mu mujyi wa saa cyufatwa, hari ibikorwa bimwe na bimwe bitakomeje gukorwa muri Goma, ndetse n'abaturage binubiraga ko yafashwe nyine iyo mujyi wa saa wafashwe. Banavugaga bafite ubwoba, bavuga ko umujyi wa Goma n'ubundi ari amasegonda make, noneho kongeraho Minova, urumva niho hantu hanyuraga ibiribwa, hanyuraga ibintu byinshi bitandukanye, ndetse no mu mujyi wa Sake. Bishatse kuvuga ngo ahantu hose hatunga umujyi wa Goma hose hari mu biganza bya M23. Izo ni ingaruka zo kuba FARDC itari kurwana urugamba neza, irurwana nta ntego. Ariko mu by'ukuri ntekereza ko hari ishobora guhinduka leta ya Kongo iramutse yemeye ibiganiro. Naho ubundi gufunga iyi nzira ni ukugira ngo babanze bamenye uburyo bari buze gukontorora aka gace, kandi ni ibintu bisanzwe kuri M23. Barabanza bakamenya uburyo bari buze gukontorora agace bafite, nibwo basubiza abaturage bavugira kubaha ibisubizo. Niba mubyibuka neza, Sake yarafashwe imaze gufatwa, habanje kubaho ubwoba bwinshi cyane. Abantu bagize ubwoba bavuga bati n'ubundi byaba biturangiriye, ariko mu by'ukuri M23 ikora yo irwanira abaturage, irwanira uburenganzira bwabo. Niyo mpamvu rero nyuma yaho baje kongera kurekura ibiribwa n'abantu bakeneye gucuruza baracuruza, bajya bambuka bajya ahandi, usibye ingabo. Naho ubundi muri aka gace uyu muhanda wafunzwe ni ingaruka zikomeye cyane zigiye kuba ku gisirikare cya FARDC kiri mu mujyi wa Goma. Ubundi inzira noneho yabaye imwe, birumvikana n'imwe isigaye, nta zo gushakisha indizi. Kugeza kuri ubu twavuga ko ari ingaruka nziza ariko ku mutwa M23, kuko nibafashe iki gice cyahuzaga n'ubundi cyahuzaga iki cyambu cyahuzaga Minova kigahuza Bweramana ndetse na Kirotse, biragaragaza ko icyo bari kwinjiramo ari gisa n'insinzi, kuko ubungubu kuvuga ko umujyi wa Goma rwose baba bagiye kuwinjiramo byaba ari nk'ibintu bisanzwe, kuko biragaragara ko inzira zose babanye baragira ngo bari abasirikare cyangwa se biriya bitwaro bazanye, birimo ibya Sadeke, iby'ingabo za Tanzania, iby'ingabo z'u Burundi, ndetse n'abari abacancuro bashaka kuzana ba Black Water bazasange M23 biteguye, basigaje inzira imwe gusa bazajya bajya kuyicamo bamaze kubabona neza cyane, ku buryo bahita babatega muri ambushi bakabaturitsa ku buryo bukomeye cyane. Ese nk'uko muri kubibona uyu mujyi wa Goma murabona noneho hasigaye iminsi mike cyane rwose, nk'uko twabonye umaze gufata iki gice cya Minova, ibintu bisa ukora impinduka zihutirwa cyane. Yego, nibyo koko. Icyo ni igitekerezo kizima cyangwa se gishingiye ku kuri, kuba kugeza kuri uyu kugeza amakinga ni ingaruka nziza. Yego, nk'uko wari ubivuze kuri M23 bitewe n'uburyo bagiye bakoramo ibintu byabo, uburyo batangiye kubakamo ibirindiro muri uyu muhanda wa Minova. Bahashyize ibirindiro biriho n'ubundi ibitwaro biremereye, ndetse n'uburyo bwo kwikingira. Ariko kugeza kuri ubu ngubu n'ubundi M23 yo imaze gufata ubutaka bunini. Icyo navuga kimwe mu ijambo rimwe ni ubutaka bw'abaturage buri mu mahoro muri ibyo bice byose bafashe. Ego, none turabona ko hari umusirikare wa FARDC uri mukuru uri kuregwa icyaha cyo guhamba abantu ari bazima mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, yakatiwe urwo gupfa, afite ipeti rya koroneri. Ese
uyu musirikare wenda kuba bamufatiye ikijyano kirakwiye cyangwa n'ubundi bari bakwiye kumureka wenda akazikosora, ariko wenda sinzi kuba babyumva cyangwa se abaturage mwabaje kuba mwaganira bagize icyo bakubwira kuri aya makuru. Yego bwana umunyamakuru, ngarutse kuri uyu musirikare nuko kugeza kuri ubu n'ubundi ni urukiko rwa gisirikare mu ntara ya Jomo y'Amajyaruguru ni rwo rwa kati Colonel Dr. Matisa Paluku, uyu nguyu bamukatiye urwo gupfa. Ni ibingibi rero bikaba byabaye bitewe n'ibikorwa yagiye agaragaramo byo guhamba abantu b'ibazima. Ubwicanyi rero bwamaganywe n'abantu benshi batandukanye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ahanini n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa, bavugaga ko amabwiriza yo kwica yaturutse mu nzego zo hejuru. Uyu musirikare rero yakatiwe igihano cy'urupfu, yari asanzwe ari umuyobozi wa kabiri ushinzwe ibikorwa by'ingabo za rejima 3410 ifite icyicaro muri centre ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Urukiko rero nyuma yo gutukumbura bagasanga imirambo y'abishwe n'uwo musirikare mukuru hagamijwe iperereza, baje rero gusanga nyuma baje gushyingura mu cyubahiro abo abantu bayishe. Igihano rero cy'urupfu mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nubwo gitangwa n'inkiko ntabwo gishyirwa mu bikorwa, ahubwo uwagihawe afungwa ubuzima bwe bwose. Ibyo rero ni ibyo abaturage bo muri rusange ku ruhande rwabo bavuga ko ibi byakabaye nawe bakabaye bamugirira mu kwiba uko yagiriyemo abandi. Ntekereza ko ari igikorwa gikomeye abaturage bakoze, nabo bashyigikiye byibuze abaturage n'ubundi bari kwicwa. Ibyo byabaye n'ubundi mu minsi ishize, wenda umwuka mu baturage uturutse kuri ibi ngibi ho ni ibijyanye n'uburyo bagenda bitwara. N'abaturage bakubwira ko n'ubundi ubwoba buracyari bwose kuko ababimutumye n'ubundi baracyahari, nibyo bari kukubwira. Abaramutumye ngo baracyahari, ntabwo rero bizeye ko byaba bikemutse cyangwa se byaba bigiye gukemuka, haba hagiye kuvaho gukandamiza. Hari abasirikare ba Blackwater cyangwa se abacancuro bashya bagiye kuzanwa aho ngaho muri Congo, bayobowe n'uwitwa Prince wahoze mu gisirikare n'ubundi cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, anafite rimwe mu ipeti ryo hejuru. Kugeza kuri ubu ngubu turabona ko abacancuro bagina groupe bari mu mujyi wa Goma, n'ubundi aba ba Blackwater barashaka koherezwa hano muri uyu mujyi wa Goma. Ese bo baraza ko bakora iki, baraza guhindura iki ku kibuga cy'imirwano, ko tubona ko abasanzweyo bo ahubwo bari kuyihunga Goma bayisohoka bavuga ko byabacanze abasadeke, byarabacanze aba basirikare b'ingabo z'u Burundi FDNB byarabacanze, ndetse n'abandi bagiye batandukanye bari ku rugamba baje guhashya uyu mutwa M23 nabo byarabacanze. Ese Blackwater yo yaza guhindura iki ahantu MONUSCO yananiwe, ahantu ibisirikare byose by'ihugu bigera muri bingahe byananiwe, ndetse n'ibindi mitwe igiye itandukanye iri gufasha Congo yananiwe, Blackwater iraza kuba yakora iki? Ntekereza ko ni ukubareka bagakomeza bagakora ibyabo bidafite umusaruro bitanga, ariko mu by'ukuri ubundi ukuri kwakabayeho bakabaye ibijyanye n'uburyo bari buze gukemuramo ibibazo mu buryo bwa politiki, bakajya bakubaka politiki ku rukuko bakubaka igisirikare kuko igisirikare cyo leta naho byabananiye n'ubundi. Ubwo rero ntekereza ko ibyo bibaye ari byo byabafasha, kuko uranabibona ko mu kanya gato navuze mbona ibimodoka biremereye by'ingabo za sadeke n'ubundi na ifasitese birimo kugenda muri uyu mujyi wa Goma, ibimodoka bishya kandi mu by'ukuri n'ubusanzwe note nyuma y'uko bagiye bahagera hari icyo bakoze, none n'ubu ngubu bazanye ngo ibifaro, ariko se ibi bifaro birakoze. Iyo modoka bimwe binini nabonye ubwo bwakota aba basore uyu mutwe cyangwa se abangaba barwana ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bagiye kuza bashya, ntekereza ko ntacyo bari buze gukora kindi, kuko n'ubundi ibyagakozwe byari kuba byaragakozwe mbere M23 itaragera hose. None se uratekereza ko bari bubakure mu mujyi wa Sake bakabakura mu Masisi bakabakura muri ibi bice byose, uratekereza ko bari buze kubikora mu buryo bworoshye, kandi aba basirikare ba M23 bo basigaje igiko
ubwo rero ntekereza ko bigoye cyane abaza bose uko byagenda kose ntacyo bari buze gukora ariko ubwo ni nako intambara yiruye n'ubundi ya Kongo iri kugenda ifata indi ntera abanyamurenge nabo bambariye urugamba barashaka nabo kwirwanaho mu baturage kwa bonye twagiye kuganira nabo bagenda bakubwira ko bari gushaka kwihorera cyangwa se kurwana nabo bemeye kurwana wenda unyemerere sinzi niba ndibuze kuguha amajwi inyuma ariko mu by'ukuri kurwana ko biyemeje ko bari buze kurwana uko byagenda kose sinzi nibiza kunkundira ndaza kumvisha ijwi nafashe umwe mu baturage n'ubundi abigarukaho n'abaturage nabo bavuze ko bari buze kwirwana uko byagenda kose twabonye hari abaturage benshi bakomeje kugenda bahunga umujyi muto wa Bweramana kugeza kuri ngo umujyi muto wa Bweramana nta muturage usigayemo abasigayemo ni bake nabo bakomeje kugenda bihambira bigaragaza ko n'ubundi bari guhunga imirwano ni nyuma yuko rero ku munsi w'ejo hakwirakwiye n'ubundi ibihuha byamamajwe na bamwe mu basirikare bakomeye ba FARDC bavuga ko umutwa M23 ngo ugiye kwarasa ndetse ngo ukanahigarurira ariko bivugwa ko byari mu buryo bwo kugira ngo abasirikare ba FARDC babashe kuba basahura ndetse n'abariya ba FDL barimo bari kumwe kugira ngo bashe kuba basahura kugeza kuri ubu ngubu rero biravuga ko abaturage bakomeje kugenda bahungira Minova ndetse na Karungu ahari M23 ese kugeza kuri ngo murabona ibweramana umutwa M23 ubuze kuba wayifata cyangwa nibihuha n'ubundi byatangajwe na FARDC kugira ngo aba FDLR ndetse na ni imitwe irimo Mayimayi ibashe kuba yakisahurira Bwana Edi Yego ndakumva neza cyane bwana munyamakuru ndi kugenda numva amajwi hari mbanza ari ya yandi wari watubwiye Yego nibyo koko sinzi niba muri kuyumva neza nari ndimo nyumva gake kereka dufasheho umwanya tukayumva neza Nago yumvikara neza bwana Edi Nekereza ko biri buze kunsaba kuyaboherereza kuko namajwi nafasha abaturage bari kuvuga bati rwose natwe abagore natwe abakobwa natakaje abana benshi niyo mpamvu nanjye nambaye gutya kugira ngo nzi kurwana nanjye mfashe bagenzi bacu bari ku rugamba natwe turwana urugamba n'abanyamurenge rero nabo bambariye urugamba kugeza amaginga ya ubwo rero reka dutegereze tuze kureba n'ibinkundira ntaza kubaha neza uburyo abo mwayumva ariko muri rusange n'ubundi ndahita nkakohereza ukongere n'ubundi kuri iki kiganiro turi kugirana abantu bakumve ariko mu by'ukuri kuri icyo kibazo warumbajije M23 iyo ifite imbaraga ikindi gikomeye ihuriro rya Repubulika na Demokarasi ya Kongo bo barashakisha inzira zose zishoboka inzira zigiye zitandukanye zo kuba M23 yavugwa nabi yakandikwa nabi cyangwa se yatekerezwa nabi ariko mu by'ukuri n'ubundi ukuri guhari ni uko M23 n'ubundi mu byasigariho ifite imbaraga kandi biranagaragarira mu byo bari gukora ubwo rero ntekereza ko ijana ku ijana M23 kuvuga ngo bayambuye Bweramana cyangwa se Bweramana ngo iri mu biganza byayo kandi ari byo tuzi iri mu biganza byayo n'utu duce twa Kanyamahoro ndetse na Minova rero kuza ibindi byose bivuguruza ibyo ngibyo ntekereza ko n'ubundi ni bya bindi by'ibihuha biba biri gukoreshwa kugira ngo M23 abagikurikira cyangwa se abayikunda bacike intege kugeza kuri ubu ngubu kuba bafunze iki cyambu cya cyanzure cyanzuro turaza kubona izi nyungu ku mutwa M23 ese twitega iki twitegure ko n'ubundi uri gufunga inzira zose zajya mu mujyi wa Goma ndetse n'ahandi abasirikare ba FARDC bahungira cyangwa se baca binjiriye kugira ngo babashe kwigabaho ibitero ku birindiro bikuru biri bunagana za Rucuru ese inyungu uri kuba bamaze gufunga iki cyambu cya cyanzuro aba basore b'intare za Sarambwe ni izihe gufunga iki cyambu icya mbere bisobanura
bisobanuye ni uko M23 hari ibyo ishaka kubakira muri iki cyambu itashaka kuhagira n'undi uwo ari we wese ubibona ibyo ngibyo rero nibyo nahereyeho mbabwira M23 iyo imaze gufata ahantu irabanza ikahasuzuma igacekinga ikareba niba nta bandi basirikare ba FARDC baba bahari bayihishe mu baturage bakaba bagira icyo bangiza nk'uko byagiye bigenda mu bihe byashize buriya nubwo tutakunze kugenda tubivugaho hari igihe abasirikare n'ubundi ba FARDC basigara bamwe mu ba wazalendo na ba FDL basigaraga mu gisagara bakaba bakajya mu baturage mu nzu z'abaturage hanyuma yo mu 23 yahagera bakaba batisaso bakabamisha abaturage cyangwa se bakirasira igisirikare cya Congo kugira ngo bahite barwanya M23 nyine bakaza bakahabakura yego barabarashe barabakuye abandi bagahisha intwaro mu mazu y'abaturage bakisha aho ngaho barangiza M23 bagiri gutuma umutekano ingabo za FARDC ziri hirya barangiza bakajya mu baturage bakarasa mu baturage cyangwa se bakarasa bagakoresha za hunda nini bakarasa mu basirikare ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo kuko biturutse mu gice M23 irimo bakagira ngo ni M23 irasha ariko mu by'ukuri ntekereza ko ibyo ngibyo bamaze kubimenya bari kugenda bakikosora niyo mpamvu uyu munsi wa none babanje gufunga Ibi bisi bisobanuye ko ubuzima bwinshi bwamaze kuba bwafungwa ari agufunga bwe gufura iki cyamu cya cyanzuro birasa nk'aho ari ugufunga ubuzima bwinshi ndetse no gufunga bimwe mu bice by'igoma kuko igoma n'ubundi abenshi bacara muri muhanda wa Sakigoma ariko nawo yamaze kuba yawufunga umaze iminsi unafunze kugeza kuri ubu ngubu abaturage igoma babayeho neza wenda ibiryo biracyabageraho neza cyangwa se biracyahenze kugeza na n'ubu nk'uko byari biheze mu minsi yashize abaturage nibo bajya kubyishakira ariko birahenze bava igoma bakajya za Sake gushakayo ibyo ngibyo byose ariko mu by'ukuri n'ubundi ni muri rusange M23 iyo yemereye abaturage abacuruzi kuba bashaka ibyo bashaka nyine ibyo kurya banyuraho baratambuka nabi ariko ku gisirikare ho wakwitabije ku gisirikare ntabwo bashaka ko kibona n'ibyo kurya kugira ngo murabizi mu gisirikare tutariye yakora iki ku rugamba ibyo rero nibyo badashaka M23 kugeza kuri ubu ngubu twavuga ko intsinzi bari kuyisatira yego nibyo koko aba basirikare b'intare za Sarambwe mbona bakomeje kugenda binjira bivugwa ko bakomeje no kugenda basatira umujyi wa Goma byo bimeze bite yego nibyo koko nk'uko wari ubivuze abaturage bo barabigaragaza mu magambo bavuga ntabwo batinya bo kubivuga bitewe n'uko ntabwo ari abapolitisiye ntabwo bajya kubungabunga ibijyanye na politiki bo bakubwiza ukuri abaturage twaganiriye bambwiye ko ubundi Goma isa naho yafashwe kuko yarazengurutswe kandi noneho n'abasirikare ba M23 bajya bagera muri Goma twabonye iri gufata n'ubundi benshi abasirikare imbohe cyangwa se turimo gusoza twabonye umutwe wa M23 mu minsi yashize nk'itanu ishize wafashe abasirikare benshi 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 ba wazalendo ba FDLR ba FARDC bigaragara ko n'ubundi urugamba bakomeje kugenda barutsinda ndetse bafashe n'intwaro nyinshi zigiye zitandukanye wenda kugeza kuri ubu ngubu twitega iki nyuma yo kuzana bari abacancuro ba Blackwater nibamara kuhagera ko basigaje n'ubundi iminsi mike cyane ngo bagere twitega iki wenda tunasoza icyo turi bwitege no kuzuka kw'intambara cyangwa se kongera gushibuka kw'intambara iri kubera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo kuko mu minsi ya mbere n'ubundi amashagaga ntiyabura kuri izi ngabo baraza bafite byinshi bashaka kugaragaza ariko mu by'ukuri n'ubundi ntekereza ko intare za Sarambwe zamaze kubyitegurira ni nayo mpamvu uyu munsi ntabwo bafite bwo gukora buri kimwe kugira ngo babashe kwirwanaho
Bwana Edi, reka tugushimire, wenda tuze kuba twagaruka mu masaha ari imbere kuri byinshi bigiye bitandukanye kuri abaturage bakomeje kugenda bahunga muri uyu mujyi muto wa Bweramana, ndetse tunagaruke wenda byimbitse no kwica rubozo rikomeje kugenda rikorerwa abaturage bo mu bwoko buvuga ikinyarwanda cyangwa se ubwoko bw'abanyamurenge, byose rero nyemera tuze kuba twagaruka mu masaha ari imbere. Bwana Edi, reka ngushimire. Murakoze cyane Bwana Munyamakuru, nawe ukomeze kugira ibyiza kandi unansuhurize abantu bose bagiye batandukanye badukurikira bakunda ibiganiro byacu. Bibuke gukanda subscribe nyaboneka, ubwo amakuru nagucika na ubwo uraza kwibaza ahandi uyakure, kandi nta handi baba bafite amakuru yizewe kandi agezweho, kuko twe tuba twibereye kuri tere, tuba turi kureba ibigenda bihabera. Asante sana.